Nikaze cyane mu kigano cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza iminsi myinshi cyane niba ari bwo bwa mbere uje kuri channel mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke ntugende utabaye umwe mu bantu badukurikirana kugira ngo ujye ubasha kubona inama zikubaka umunsi kuwundi. Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo mbahe ibintu icumi niba ufite umukunzi mu by'ukuri umaranye nawe igihe gitoya cyangwa se musa nkaho mumaranye igihe kirekire kuri ubu ngubu kumva yuko uwo muntu mu by'ukuri niwe w'inzozi zawe, ntabwo wifuza ko haza ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma umubano wanyu usa nkaho ujemo agatotsi. Ndashaka kugira ngo nguhereze rero ibintu icumi mu by'ukuri ukwiye kwirinda kugira ngo uwo mubano wanyu ugumye umere neza cyane umunsi ku wundi. Ikintu cya mbere ahangaha ukwiye kwirinda mu by'ukuri kugira ngo urukundo rwanyu rugumye rukure umunsi ku wundi, ntushake guhindura mugenzi wawe ngo umukore uko wowe ubyifuza. Natanga urugero ahangaha mu by'ukuri hari igihe winjira mu buzima bw'umuntu ukumva yuko nimugeraho nimara kubana nawe mu by'ukuri iki kintu muziho cyangwa uburyo yitwararika agomba kubihindura akaguma ameze nk'uko njyewe mbyifuza. Niba ushaka kugira ngo rero urambane n'umukunzi wawe mu by'ukuri ni ibintu ushobora kuba wakagombye kubona mbere, kandi niba wamuhaye n'iyo chance yuko yinjira mu buzima bwawe mu by'ukuri icyo kintu ushobora kuba ukimuziho wakagombye kucyakira nk'uko kimeze kuko burya ngo umukunda uko ari iyo wifuza yuko murambana ubuziraherezo. So niba afite ikintu mu by'ukuri uzi neza yuko akunda cyangwa se ameze muri ubwo buryo no kumwakira uko ari kandi mu by'ukuri bizatuma urukundo rwanyu rutazamo agatotsi. Ikintu ahangaha cya kabiri ni iki ukwiye kwirinda kugira ngo urukundo rwanyu rumere neza, ni ukwirinda mu by'ukuri kwitana ibintu by'amazina, you know, ariya amazina asa nkaho atuma umuntu yibona yuko nta valeur afite imbere ya mugenzi we. Akenshi aya mazina usanga tuyakoresha mu gihe turakaye cyangwa se mu gihe wumva yuko mu by'ukuri usa nkaho utishimiye uwo muntu, tugakoresha aya mazina y'ibitutsi cyangwa se amazina asa nkaho akuminimiza ukumva yuko mu by'ukuri ntacyo uri cyo muri ubwo urukundo. Ashobora gukoresha target y'uburyo ungana, ushobora kuba unanutse, ushobora kuba ubyibushye, ukabona yuko arashe aho hantu mu by'ukuri ugasanga muri wowe usa nkaho urimo urata agaciro umunsi ku wundi. Ibyo rero ni ibintu wumva yuko ukwiye kwirinda niba ushobora kuba unabikoresha muri urwo rukundo rwanyu, byakagombye kuba byahava kugira ngo urukundo rwanyu rugumye rumere neza. Ikintu cya gatatu ahangaha ugomba kwirinda, ntuzamuce intege uzi neza yuko hari ikintu yifuza kugeraho cyangwa se hari ikintu arimo arakora ngo ugerageze use nkaho umuca intege. Mu by'ukuri iyo wakunze umuntu ni byiza yuko umushyigikira kugira ngo agere ku nzozi ze. Iki ni ikintu nakubwira yuko gituma abakunzi barambana akenshi iyo abona yuko abonye umuntu umutera inkunga, iyo abona yuko hari umuntu ushyigikiye ibintu byo arimo arakora. Niba uzi yuko umukobwa cyangwa se umusore murimo murakundana kuri ubu ngubu hari ikintu arimo arakubwira umunsi ku wundi akubwira iki kintu ndakishimira, iki kintu ndumva nshaka kugikora, iki kintu ndumva mu by'ukuri ngikeneye, you know, aho kugira ngo umuce intege, aho kugira ngo umwereke yuko ibintu bidashoboka, gerageza ukore aho bwakabaye ushakishe uburyo mu by'ukuri icyo kintu cyagerwaho. Birashoboka yuko yaba akeneye nk'akazi runaka, poste runaka, birashoboka yuko ashaka kujya ku ishuri, birashoboka yuko hari ibintu byinshi bitandukanye. Murabizi iyo abantu bakundana baba bafite amaproje menshi cyane. So niba hari ikintu uyu muntu ari kukubwira kano kanya mu by'ukuri nuko kimurimo, nuko ari ya mpano, nuko ari ya capacite umuntu uwo ari we wese avukana, yumva yuko kiriya kintu mu by'ukuri ndashaka kugira ngo yigereho, ariko akenshi akaba akenera support iturutse hirya no hino kugira ngo icyo kintu kigerweho. Ya rero niba ushaka kugira ngo murambane, niba hari ikintu uzi neza yuko
ahora kubyira mu byukuri naka kanya ukwiye kugira ngo umushyigikire icyo kintu ikigerweho. Ikintu cya kane ahangaha, igihe ubona yuko akwegereye mu byukuri akuganyira cyangwa se akubwira ikibazo icyo ari cyo cyose, ushakiye kugira ngo uhite ukemura icyo kibazo. Iki ni ikintu mu byukuri nakubwira yuko gisenye cyane urukundo rw'abantu babiri. Iyo wihutiye kumva yuko ufite ibisubizo mu bitekerezo byawe cyangwa se ako kanya ukumva yuko icyo kintu akubwiye kigomba kuba cyakemuka kuko ufite solusiyo yacyo, akenshi bituma haza amakimbirane hagati yanyu. Ni byiza yuko wiga gutega ugutwi mu gihe mugenzi wawe aje kukubwira ikibazo icyo ari cyo cyose ashobora kuba ari guhura nacyo. Urugero, niba aje akugana akubwira ati Sheri, ndashaka kugira ngo duhindure iki kintu, wowe ukamubwira uti iki kintu ntabwo twagihindura ahubwo reka tugisimbuze iki ngiki, ntabwo umuhaye opportunity yuko mu by'ukuri icyo yifuzaga yuko mushobora kwica ngo muhuze muganireho cyabonerwa igisubizo, ahubwo uhise umusimbuza ako kanya ikintu kikuje mu mutwe kandi uzi neza yuko mu by'ukuri gitandukanye n'ibintu ashobora kuba yari ari kukubwira. So ni byiza rero yuko wirinda kuba wabona igisubizo ako kanya mu by'ukuri utazi ikintu kihishe inyuma y'icyo kibazo, kuko akenshi iyo byistotse umunsi ku wundi usanga bizana ibibazo byinshi hagati y'abantu bakundana. Ikindi kintu ahangaha cya gatanu ushobora kwirinda mu by'ukuri kugira ngo urukundo rwanyu rukure umunsi ku wundi, ni ukuvuga uzamura ijwi kuri mugenzi wawe. Iki ni ikintu nakubwira yuko abantu bakundana akenshi kizana imvururu cyangwa se amakimbirane hagati y'abakundana, mu gihe uzi neza yuko ufite defo, ntabwo nabyita karite, ufite defo yuko iyo umuganirije cyangwa se iyo hari akantu gatoya kabaye hagati yanyu mwembi, uhita uhinduka ako kanya, ijwi ryawe rigahinduka, ukumva yuko icyakemura icyo kibazo ari uko wazamura ijwi hejuru, ukumva muratombokeranye. Ni byiza yuko wicara ukasa nkaho utuje gatoya, ugatekereza kuri uwo muntu uri iruhande rwawe yuko ntabwo ari umwana, ni umuntu mukuru nawe ushobora kuba wakoresha ijwi mu by'ukuri ryoroheje kandi ukavuga kuri icyo kibazo kikabonerwa igisubizo. Rero niba mu rukundo rwanyu muhorana ibintu byo gutongana, mu by'ukuri urukundo rwanyu ruba rufite chance nkeya cyane yo gutuma murambana. So icyo rero ni ikintu ugomba kwirinda cyane, kuzamura ijwi cyane mu gihe urimo uratongana cyangwa se urimo uraganiriza umukunzi wawe. Ikindi ahangaha, witege yuko uyu muntu murimo murakundana ibintu byose agomba gukora biza nkaho ari ibyerade, sibyo? Abantu barakosa, abantu mu by'ukuri tubayeho niko twaremye. Mu buzima burya abantu barakosa, kandi iyo mu by'ukuri ukosheje ni byiza yuko ubimenya kandi nabyo ukagerageza kubyirinda, kuko kenshi ntabwo tuba turi abere nk'uko wabikora nawe yabikora. So ni byiza yuko habaho icyo kintu cyo gusa nkaho mwihanganirana cyangwa se muca inkoni izambye mu gihe wabonye yuko mugenzi wawe yaguye mu kosa cyangwa se yakoze ibintu bitagenda. So ntiwexpectinge yuko azahora ari umuntu w'umutagatifu. So twese turakosa, kandi ni byiza yuko ubimenya kuko nawe bishobora kuba byakubaho. Ikintu cya karindwi ahangaha, irinde kuba wafata ubuzima bwawe n'uwo musheri wawe cyangwa se n'uwo mugabo wawe n'uwo mugore wawe ubigereranye n'abandi. Iki ni ikintu nakubwira yuko gisenya urugo cyane cyangwa se couple. Iyo wumva yuko utanyuzwe n'ibyo ufite cyangwa se nahuri cyangwa se n'umuntu muri kumwe nawe, mu by'ukuri ukumva yuko uhora urarikiye cyangwa se wumva yuko kanaka meze kuriya cyangwa se bameze kuriya, nanjye ndashaka kugira ngo mere kuriya. So iyo wumva yuko ufite umutima nk'uwo nguwo, akenshi urukundo rwanyu rurayoba, ntabwo rushobora gukura kuko wumva yuko utanyuzwe n'ibintu ufite.
so ibintu byose navuga yuko bishakwa ibintu byose navuga yuko bihinduka ku muntu ushaka kuba ubona umuntu muri kumwe nawe kano kanya adashobora kuba ari kuguhereza ibintu ushaka kuba uwifuza cyangwa se wumva uko bikunyura ibintu byose nkuko mpora mbivuga ni skills ni ibintu wiga kuko nkuko udashobora kuba wabyuka uyu munsi ngo wicare mu modoka utembeze utabanje guca muri ziriya nzira zo gushaka amapermi ni nako mu buzima busanzwe no mu rukundo nuko nguko ntago uzazinduka mu gitondo ngo wumve yuko umugore wanjye ntazi guteka ariko numvaga nzi neza yuko agomba kuba abizi yuko ateka so ni ibintu bifata igihe ugomba kubyiga kugira ngo ubigereho so ibintu byose rero navuga yuko bisaba patience kandi ukagira icyo kintu cyo kwizera yuko one day ibintu bishobora kuba byagenda neza ya ni byiza rero yuko wirinda kuba wakwigereranya n'abandi kuko buriya abandi ntago wamenya uburyo babayeho abandi ntago wamenya struggle bariho abandi ntago wamenya ubuzima mu by'ukuri bashobora kuba barimo baraca mu kano kanya so ni byiza yuko unyurwa cyangwa se ukunda ibyo ufite byose n'umutima wawe wose ibyo ubona bitagenda mu by'ukuri ukagerageza kubizana mukabiganiraho cyangwa se ugashaka abantu bafite inararibonye kugira ngo bakuganirize icyo kibazo kugira ngo kive mu nzira ikintu hano cya munane ni ukudahisha ikintu icyo ari cyo cyose hagati yanyu umwembi ya iki rero ni ikintu nacyo ngiye kukubwira yuko gishobora gutuma urukundo rwanyu rusa nk'aho konje cyane bitewe n'uburyo hari ibintu ushobora kuba ukora cyangwa se ufite ukabihisha mugenzi wawe kandi uzi yuko muri umuntu umwe so ni byiza yuko uba transparent muri buri kintu cyose cyerekeranye surtout urugo rwanyu niba hari imitungo ufite niba ufite ikintu runaka ushaka kugira ngo mu by'ukuri mugenzi wawe amenye cyangwa se yige ni byiza yuko wifungura aho kugira ngo ubibike muri wowe icyo ni kimwe nacyo kizatuma umuntu muri kumwe nawe akugirira icyizere kandi akabona yuko mu by'ukuri nta kintu kibanga cyangwa se nta kintu icyo ari cyo cyose ushobora gukora cyatuma agira dute muri urwo rukundo rwanyu kuko abona yuko nta banga na rimwe ushobora kuba wamuhisha muri urwo rukundo rwanyu ikintu hano cya cyenda irinde ikintu icyo ari cyo cyose waba wiyiziho cyatuma ugandamiza mugenzi wawe ya iki rero nacyo ni ikintu nakubwira yuko muri liste y'ibi bintu ukwiye kwirinda kugira ngo urambane n'umukunzi wawe nacyo ni kimwe muri byo hari abantu babona bagenzi babo mu by'ukuri bakabafatira nkana cyangwa se bakabitwararikaho muri ubwo buryo bitewe n'uburyo mugenzi wawo yabiyeretse sibyo ushobora kuba uri umuntu witonda ushobora kuba uri umuntu ufite umutima mu by'ukuri wakora buri kintu cyose mugenzi wawe akubwiye ariko ukabona yuko muri wowe wishyize hejuru wumva yuko ya agomba kubikora kubera yuko niko ari nta kintu cyamuhindura sibyo iki ni ikintu nakubwira ko kigenda kikamunga umutima w'uwo muntu nubwo ataba ashobora kuba yabivuga cyangwa se yakugaragariza ko afite ikibazo icyo ari cyo cyose ariko byaba biri kano kanya ariko mu gihe kiri kuza ashobora kuzafunguka amaso cyangwa se akakwereka yuko mu by'ukuri ananiwe cyane bitewe n'uburyo arimo aratwarwa muri urwo rukundo rwanyu ashobora kuba abizi yuko agandamizwa ashobora kuba abizi yuko mu by'ukuri adahabwa ijambo ashobora kuba abizi yuko mu by'ukuri ari wa muntu ukwiye kugendera ku mategeko iyo ya mugenzi we yamuhaye so iyo ushaka rero yuko urambana n'umuntu mu by'ukuri icyo kintu ugomba kukirinda cyane ukumva yuko mwembi mushobora kuba mufite ubushobozi bumwe icyo ashobora kuba yakora nawe wagikora mu by'ukuri ntumushyire hasi ahubwo ubone yuko mwembi muri kuri level imwe murimo murakurira ahantu hamwe murimo murakora kugira ngo mwerekeze icyerekezo kimwe ikintu cya nyuma ahangaha gifite akamaro kenshi cyane
kubantu bubatse cyangwa se kubantu bakundana nabyo no kuba wavuga mugenzi wawe nabi hanze. Iki ni ikintu nakubwira ko gishobora kuzana ibibazo hagati yanyu bitewe n'uko mugenzi wawe yumvishije yuko hari ikintu wamuvuzeho cyangwa se hari ikintu wakoze hanze mu by'ukuri cyamukomerekeje. Mu by'ukuri niba wifuza yuko urukundo rwanyu rukomera cyane, nuko umenya yuko ibyanyu bigomba kuguma iwanyu aho kugira ngo bisohoke hanze. Iri rero ni ikosa usanga akenshi iyo ukundana n'umuntu usohora amabanga y'urugo rwanyu cyangwa se usohora amabanga y'umukunzi wawe akaza kubimenya ako kanya urukundo rwanyu ruhita rusenyuka. Ni ukwirinda rero mu by'ukuri kuba wasohora cyangwa se wavuga mugenzi wawe nabi. Nibyo bintu 11 mfitiye uyu munsi. Niba hari ibindi wifuza yuko nabagezaho, wansigira igitekerezo aho ngaho muri comment ukambwira uti Natasha tubwire kuri iki kintu, mu by'ukuri ndaba tayari yo kuba nabahereza ibintu ibyo aribyo byose mwansaba aho hasi muri comment. Waba wifuza yuko navuga ku zindi video nk'izi ngizi zatuma urukundo rwanyu rukura umunsi ku wundi, nyandikira aho hasi uti yego kugira ngo mbashe kumenya yuko ukeneye izindi nama ziruta izi ngizi. Niba ukunze video y'uyu munsi ntiwibagirwe kuyiha thumbs up, ikindi ukore share kugira ngo abantu babone yuko mu by'ukuri ibintu tuvuga kuri iyi channel bibubaka aho kugira ngo bibasenye. Nibyo bintu rero nari mbafite uyu munsi, nawe utaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao ciao, bye bye.